Inka ni iya muzehe. Ndumva ibintu uri kumbwira njye ntari kubyumva, nzashaka undi. Ibintu uri kumbwira njye ntabwo ndi kubyumva. Ah, ngaho genda nyine, ubwo wari ugiye kuntuburira. Sha, 550,000 sha. Wagize ngo ni amafaranga make? Nta ko abana b'ubu mwananiranye. Reka nitare. Mari yawe ndabona nta kibazo. Igihe ujya kugura imbuto hariya tugenda ushatse, dore twanakererewe. Ngura imbuto kuko hari igihe yazirya, wenda yagerageza. Nawe waje ndabona urupfu rwicitse. Nturucike mama, rwose turagushaka. Mama ari koroherwa, nta kibazo afite. Musuhuze mama. Mama. Bana inyo bafashe rwose. Imana yambayeho. Byadukomereye mu rugo kuba tutagufite. Ntabwo tworoheye rwose, Imana igumye dufashe. Turengere turebe ko wavana amahoro. Reka ndabona ngewe Imana abana banjye irabumva. Ejo bundi ntabwo nari nzi yuko nageze n'uyu munsi. Ariko biravamo, ndabizi ko Imana iri bubikore. Turagumya tugasenga. Irabikora ubwo igejeje uyu munsi, ahubwo ntihabwe icyubahiro. Ubu yakize rwose, ndabona yorohewe. None se urabona agerageza kugira icyo afata noneho? Ndabona biri kuza rwose, ari koroherwa. Ndagerageza, ndagerageza. Mama, twaragusengeye ni ukuri. Ni ukuri iri joro narose. Ni ukuri nabonaga ndi mu rugo nicaranye namwe, nongeye gutekana abana banjye, ntabwo nyihebye rwose. Ariko mama wajya gukabya inzozi usanga wabirose rwose bishobora no gukunduka. Ayo mutima wongeye gutera neza rwose. Ariko mwana wanjye ubundi ko wananutse. Ese ubwo naba nzi ko mama arwaye, wumva no kurya n'igihe bitunanira rimwe na rimwe. Mujye murya, mujye murya, mujye murya. Mujye murya, mujye mukibishoboye. Nibyo, nibyo, ariko rwose ujye ugerageza nawe ugire icyo ufata, ndabizi iyo abantu barwaye n'igihe usanga mwirengagiza. Aka kaboko kandamburira. Ndamburira ako kaboko, kumva kameze nk'akahinamira. Eguka turebe ko urimo koroherwa mama. Eguka turebe. Numva bitari kuza. Biraza. Biraza rwose, nkwiye no kwitahira nkagasanga. Rwose kira twitahire mama. Muganga yambwiye ngo imiti nzayinywera mu rugo. Nanjye kandi namwizeye, buriya abaganga baba bashoboye. Uriya muganga ubwo yabivuze, uriya ababizi. Ababizi ni ukubyizera. Ariko se wowe bite mundi? Ni byiza mama. Ko mama wihebye. Ntagusengera, ndababaye nyine, ndahangayitse. Kandi urabizi ko na papa nawe arwaye. Yaratunze. Humura rero, Imana irahari kandi turagusengera cyane. Murumuna wawe yari yarize. Yo. Nabonaga bikaze rega mama. Uretse se tukaguha utubuto cyangwa icyayi, uranywa icyayi cyangwa? Mwaretse mukabimpera mu rugo, kuko numva bari bampaye amata mbivangiye naruka. Mwihere mu rugo. Tubiguhere mu rugo. Wakwihanganye se ugafata utubuto basi, cyangwa tuguhe agacyayi? Mugerageze icyo mubona. Sawa. Kuko yo haba ari he? Dore Gasana ntibaguriraga ahangaha, dore baguriraga hano, bagura inka yawe, ubwo bashobora kuba bagiye. Niko izo nyana z'imbwa ziri he nzereke koko? Dore Gasana yarahagaze hano umuguzi bose, dore ubwo niba bagiye niba batagiye ntabwo mbizi, ariko dore bari bahagaze baciririkana. Wandebe icyo cyana cya Gasana. Kereka niyishaka ubwo ngubwo, reka nze njye kukireba nyine, ariko dore umwe yarahagaze undi ahagaze ahangaha, bose bacirikanye, ntabwo nzi aho bagiye. Iki ndebere hariya hirya. Reka nze ngurebe. Hariya hirya. Kureba reba hariya. Agomba gukira kandi buri bintu iyo birimo Imana. Rega na papa azakira. Akira kubera Imana rwose. Agomba gukira rwose ubundi. Mwiriwe papa. Mwiriweho. Mwiriwe. Mwiriweho. Mwiriwe papa. Yego nawe mwiriwe. Mama ari koroherwa. Neza cyane. Ibi biri kugenda biza, mama ari koroherwa rwose. Ku buryo ashobora gutaha. Azataha rwose. Yewe Imana ishimwe rwose pe. Aya bizaza rwose, ko namubonye si nkuko yagiye. Yego yego rwose ni byiza cyane, ariko Gasana ntanyoroheye hano. Dore rwose yanka yaragiye kuyigurisha. Iyo ntagira wa muturanyi Yohana ngo aze amurose, yarigiye burundu. Biki? Neza cyane pe. Gusa ibyo bya Yohana byo bizakomeza bityo. Gasana uyu wahariya bita Yohana, iyo tutambwira yarayijyanye pe, niwaje ampuruza. Se n'ibiki kandi? Rwose yari yazanye n'umuguzi hano aje kuyigurisha. Neza cyane. Uriya mwana w'umuhungu aranzarananiye pe, aranzarananiye. Kurumva bitazoroha. Aranzarananiye. Ibintu biteye ubwoba. Nase wamufashe? Mukuye he? Ko rwose na Yohana yakase inyuma y'inzu ashakisha do yatorongera hakurya aragenda. Aramubura. Imana ishimwe ko atayigurishije papa. Ubwo mwamutesheje se ni amahoro. Ni amahoro rwose. Gusigara dukurikirana icyo kibazo. Yego rwose bana banjye, ubundi mugomba rwose kumbera ijisho kuko nge ndashaje pe. Kuko uyu mwana nge sinzi, cyangwa muzereke nzagenda no kumureka. Oya, ikibazo cyakemukira mu miryango. Tuzicara nk'umuryango turebe ukuntu twabyigaho. Tumunenge kuko ibyo si ibintu gukora ikintu umubyeyi atabizi. Rwose pe. Ngaho rero nimube mugiye mu nzu, wenda murasanga wenda n'iryo shano na kakavange yagateguye, murebe ko mwakwicisa rwose, ndabona mushonje. Nta kibazo. Yego bana banjye. Ndabakunda kandi. Natwe turagukunda papa. Yego. Nyine buriya turasubira. Aka karangantego katagaragaramo, niyo mpamvu. Harya ba bana bazajya kwiga rya muri ibi bihe? Abana Harya bazajya kwiga kuwa kangahe? Bazatangira ejo bundi kuri 26. 26 wabaguriye inifomo? Harya bafite inifomo? Byahe, amafaranga ntayo. Ibyo nabyo byaduciyeho rero buriya, ariko nawe ntabwo uba wambwiye. Icyo uba utareba ni iki se? Ariko Yohana urasetse, njye mpora nkubwira. Aho se nkushaka ntabwo nawe ushaka ngo tuzafatanye muri byose. Ibyo bintu byose tugomba kubihurizaho. Ariko buriya ntacyo, ntabwo nabyibukaga, ariko ntabikemura ejo bundi. Harya si ejo bundi kuri zingahera? Kuri 26 niko mba numva bavuga. Ntacyo, haracyari akanya. Tuzabikora byose ko biterwa n'ubushobozi bwacu, ko nta cyose tuzabikora. Ko mukarwe nawe mfite igitekerezo, nagira ngo iriya tarasi iriya iyihe? Ngwino nyikwerekeye, dore wera hano ugana hariya. Ndashaka ko tuyigurisha kuva hano ujya hariya hirya iriya. Ndashaka kuhagurisha tukareba ko twasana ya nzu yacu. Ya nzu yacu urabona imeze neza. Reka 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 reka, uvuze ngo iki? Ndashaka ko tugurisha iriya tarasi. Niko Ariko nari Yohana. nayiboneye n'umukiriya. Oya Yohana, ntabwo nabyemera. Ubwo urabona isambu wari uzi yuko ariyo ibizarengera abana twabyaye? Afazari wagushira nka yawe. Inka ifumbiriye isambu yose ubona dufite, inka niyo ngiye kugurisha. Ndabyanze Yohana, ndabyanze. Ntabwo nabyemera. Niba utumva amategeko yanjye, ukaba utumva amabwiriza yanjye, ntabwo ngiye nagira kuri urumva. Wavuze ngo ngurishe inka yanjye. Ngurisha inka yanjye kubera iyi sambu iyi ngiyi, ngurisha inka yanjye ngewe. Cyane rwose, iyi sambu nanjye sinatuma uyigurisha. Inka yanjye izarengera abana zikari ifumbiriye iyi sambu yose. Hanyuma ngiye nyigurishe. Nanjye yose sinatuma isambu igurisha. Ngiye uswa. Uswa ngewe.